ariko mbere yuko tuganira kuri aya magambo reka manze mbabwire indi nkuru yabaye nanjye nari mpahagaze. Muri 1997 icyo gihe nari ntaratura mu mujyi wa Kigali. Ubu ngubu niho ntuye, sinababwiye nsengera muri paruwasi ya Remera mu mujyi wa Kigali. Ariko icyo gihe nari ngituye ku ivuko aho navukiye mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi. Noneho icyo gihe tujya i Kigali mu giterane cyari cyabereye ahantu hitwa Nyamirambo kuri stade. Harimo umugabo w'umuvugabutumwa wari uturutse mu gihugu cya Amerika. Yari umugabo munini cyane, nanjye murabona ko ntari gatoya. Shimira Imana. Ariko nahagararaga iruhande rwe nkabona we aransumba, yari muremure, yari munini, yari afite nk'ibiro 130. Noneho uwo mugabo ariko twigisha yadusomeye iriya jambo ryo muri Yesaya ririya twasomye. Amaze kurisoma agiye kuritwigishaho arabanza atubwira amakuru yabaye iwabo muri Amerika. Atubwira ko igihe kimwe hari umukobwa w'iwabo wasohotse agiye gutembera mu mugoroba. Ageze mu muhanda hari mu kagoroba ahura na bahungu batagira umuco. Bamwe bahaje urumogi, baramufata bamukorera ibyamfurano, mu yandi magambo baramufyora, bamufata ku ngufu, aratabaza abura uwamutabara. Atashye atahana agahinda kenshi mu mutima. Hashize igihe gitoya atangira gukeka ibimenyetso, kubona ibimenyetso ko ashobora kuba yarasamye. Yumva bimuteye agahinda kiyongere. Aragenda asanga abaganga, arababwira ngo dore ibyambayeho, none ndashaka ko mukora test kugira ngo menye ibyambayeho. Bakoze test basanga aratwite. Umukobwa rero atekereza abaganga, arababwira ngo sinshobora kwihanganira kuzabyara uyu mwana kubera izi kondisiyo namusaniyemo. Abaganga y'Imana yo mu ijuru, njya mvuga ngo yo ukagira Imana, ibatera kugira impuhwe nyinshi cyane. Bari bemerewe, amategeko yabemereraga ko iyo nda bayikuraho, ariko kuko Imana yari ifite umugambi ku mwana uzavuka muri iyo nda, ibatera abo baganga kurenga ku mategeko, bamugirira impuhwe. Baravuga ngo umukobwa wakwihanganye uyu mwana ukazamubyara, ko tubona atekanye mu nda nta kibazo gihari. Umukobwa ntiyabyakira, baramuhendahenda, baramwinginga. Igihe kigeze arabyemera, arataha. Inda imaze kugira nk'amezi 6, umwana aba yatangiye gukina mu nda. Noneho icyo gihe wa mukobwa yabitekereza uburyo azakikira umwana yasamye muri izo kondisiyo, akumva ntabishyikiriye. Asubira kuri ba baganga aravuga ati sinkiryemeye, iyi nda nimuyikure. Abaganga baramwinginga ku bwa za mbabazi z'Imana na wa mugambi w'Imana. Baramwinginga, umukobwa ariyakira, arataha. Igihe kigeze cyo kubyara, arabyara. Abyara umwana w'umuhungu, amujyana mu ishuri. Atangiye gukura nyine amujyana mu ishuri, ariga amashuri abanza, ayisumbuye, yiga kaminuza, araminuza agera kure cyane. Yari n'umuhanga. Arangije atangira kujya gukora akazi, abona akazi keza kandi amuhembaga neza cyane. Nyine atangira gutekereza ati burya uyu nawe Imana yari mufiteho umugambi. Ariko igihe kigeze Imana iramuhamagara, arayitaba. Ko bitababaje, yitabye Imana nyine, yitaba Imana nk'uko nayitabye. Ubuse ntabwo mbona ko nitabye Imana. Undi mu muhamagaro yarampamagaye ndayitaba. Namwe kandi yarabahamagaye murayitaba. N'abatarayitaba namwe iri kubahamagara, muzagire bwangu muyitaba. Ndabifuriza kwitaba Imana.
Yesu ashimwe. Baravuga bati none uyu muvugabutumwa uje kutubwira kwitaba Imana se? Yitabye umuhamagaro w'Imana, atangira gukorera Imana. Agenda avuga ubutumwa hirya no hino, Imana imuha n'uburyo n'ubushobozi, akajya agenda akoresha ibiterane hirya no hino by'ivugabutumwa, ahindurira benshi ku gukiranuka. Yageze mu bihugu byinshi cyane. Uwo muvugabutumwa agiye gusoza inkuru ye, aratubwira ngo umuvugabutumwa yageze mu bihugu byinshi cyane agenda, kandi hari abantu benshi bihaniye kubera yuko yavuze ubutumwa. Noneho agiye gusoza, atarasoza aravuga ngo uyu munsi abantu namwe b'i Kigali mwagize umugisha, kuko uwo muvugabutumwa mbabwira niwe ubahagaze imbere. Ndagira ngo mbabwire ngo mwese abari hano, ubu hari abantu bazi uko bavutse, bajya bananezezwa no kuba babirakonta bakabivuga, akavuga ngo njyewe anniversaire yanjye ni iki gihe navutse gutya, bajya bambwira ko navukiye muri hopitali nuko byagenze gutya byagenze gutya. Hari abandi bajya baterwa isoni no kuvuga uko bavutse, kubera ko wenda bavutse famiye zabo, umuryango wabo utabishaka. Twihute dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'Itangiriro ibice 26, turahera ku murongo wa 12. Itangiriro 26 turahera ku murongo wa 12 tugeze kuri 22. Turaza kongera dusome muri Yesaya 43 umurongo wa 6 kugeza wa 7. Itangiriro ibice 26 umurongo wa 12, reka dusome mu izina rya Yesu. Isaka abiba muri icyo gihugu muri uwo mwaka, yeza ibirutaho inshuro 100, Uwiteka amuha umugisha. Umugabo aba umukire, agenda arushaho ageza aho yabereye umukire cyane. Yari afite imikumbi n'amashyo n'abagaragu benshi, atera Abafilisitiya ishyari. Amariba yose abagaragu base bafukuye Aburahamu akiriho, Abafilisitiya bari bayasigishije ibitaka. Abimeleki abwira Isaka ati genda utuvemo kuko turuta cyane. Isaka avayo abamba amahema ye mu gikombe cy'Igerari aturayo. Isaka asiguza amariba bafukuye Aburahamu se akiriho, kuko Abafilisitiya bari bayasibye Aburahamu amaze gupfa, ayita amazina se yayise. Abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe, babonamo iriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'Igerari batonganira ayo mazi n'aba Isaka bati ni ayacu. Isaka yita iryo riba Eseki, kuko bamugishije impaka. Bongera gufukura irindi riba naryo bararitonganira, aryita Sitina. Avayo afukuza irindi riba ryo ntibaritonganira, aryita Rehoboti. Aravuga ati none Uwiteka adushyize ahagutse, natwe tuzororokera muri iki gihugu. Avayo arazamuka ajya i Berisheba. Amen. Yesaya ibice 43 dusome ku murongo wa 6 n'uwa 7. Haranditse ngo nzabwira ikasikazi ntibari kure n'ikusi, mbabwire ntibirimana, nzanira abahungu banjye bave kure n'abakobwa banjye bave ku mpera y'isi. Nzanira umuntu wese witiriwe izina ryanjye, uwo naremeye kumesha icyubahiro. Ninjye wamuremye, ninjye wamubumbye. Nimwakire ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Kubaje namaze kwivuga amazina yanjye ni Senyumva Laurien, ndi umupasiteri, mvuye mu Rwanda i Kigali. Natangiye umurimo w'Imana kera ndi umwana mutoya. Abashatse ko turirimbana iyi ndirimbo bankoze ku mutima cyane, kuko numvise ngize ibishyika byinshi cyangwa emosiyo nyinshi, mukongera kwibuka
uburyo Imana yangiriye neza ikampamagara nkiri umwana mutoya. Nabatijwe mfite imyaka 12, nyuma y'ukwezi kumwe mpita ninjira muri iyo korali Betania. Ubu nshakije imyaka 60 n'indi hejuru, kandi ndacyari mu buntu bw'Imana, ndabishimira Imana cyane. Iyi ndirimbo yahimbwe hagiye gushira hafi imyaka 28, uwayihishuriwe ayihimba turi muri iyo korali. Twari turi mu bihe n'ubundi byari bitatworoheye mu rwego rw'umuhamagaro. Mu gihugu nibwo hari hatambutse ibihe bibi cyane bya jenoside yakorewe Abatutsi. Nyuma yaho rero murumva yuko ibintu byinshi byari bisandaye, ariko Imana itwemeza gukomeza kuba mu murimo wayo. Twawukoraga bigoye kubera yuko abantu bose imitima yari irushye, yari ihungabanye, ariko umuntu aza guhishurirwa iyi ndirimbo ivuga ngo njyanezezwa no gukora umurimo w'uwambere. Iyi ndirimbo ni nziza cyane, buri gihe iyo nyiririmbye sinjya nibagirwa ibyo bihe, kandi sinjya nibagirwa nuko Imana yaduhamagaye. Satani ashaka kuniganya.
muri iki gihe hashize imyaka 3 ntangiye ikiruhuko cy'inshingano za kiyobozi, ariko maze kuzitangira, mu yandi magambo ngiye muri pension cyangwa se retraite. Noneho maze gutangira icyo kiruhuko, Imana yantumyeho irambwira ngo igihe cyo gutangira ikiruhuko kuri wowe ntabwo kiragera, uracyafite umurimo uzankorera. Nongeye kubitekerezaho ngeze hano, ntekereza uko Imana yambwiye ngo uracyafite umurimo wo gukora. Buriya nongeye gutekereza yuko ikiruhuko cyanjye Imana ntabwo irakinsinyira, ahubwo ngo umunsi nzaba mvuye muri uyu mubiri ndangije, nibwo Imana izaba insinyiye kwinjira mu kiruhuko. Ubu rero ndihumeka kugeza ku mwuka wa nyuma nzaba ngikorera Imana. Imana rero yambwiye ko ikimfitiye umurimo mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Icyo gihe ibimbwira sinamvaga uko bizagenda, ariko ubu ndi kugenda mbisobanukirwa. Maze iminsi mikeya ngeze kuri uyu mugabane w'i Burayi, nashyikiye mu gihugu cy'Ububiligi tariki ya 10. Ejo bundi nibwo nageze hano mu Bufaransa, ejo twagiye mu Budage twarayeyo, kandi hose ngenda mbona umurimo w'Imana n'ukuboko kw'Imana. Abene data twafatanije urugendo, nabishimiye cyane, nanezerewe cyane, kandi nakozwe ku mutima n'ibintu byinshi cyane nagiye mbona muri urwo rugendo. Ndashimira Imana rero, nanjye mu mwanya wo gushima nanjye ndi wo gushima, kuko ibyo Imana yavuganye nanjye ndi kugenda mbirebesha amaso yanjye. Ubwo rero mu by'ukuri nageze hano Strasbourg ejo bundi kuwa gatanu nimugoroba, kuko nari namenye yuko bene data muhari, numva nkeneye kuza kubaramutsa, ariko haza kujyamo n'iyo gahunda yo kujya mu Budage. Byose rero biba byiza. Ubu rero kubana namwe muri iri teraniro biranejeje, kandi ndumva bizantera kongera kubakumbura. Yesu ashimwe. Kubabona mungana mutya biranejeje. Itorero ringana gutya ni itorero rinini cyane. Nabwirije ibiterane binini cyane birimo abantu basaga 1,203 n'ibihumbi 4. None nsigaye mbwiriza n'iteraniro ry'abantu 2, numva ndafashijwe cyane.
sinzi ukuntu Imana yabihinduye muri jyewe. Umuntu wigeze ahagarara imbere y'ibiterane by'abantu 4,000-5,000 ubwiriza, noneho ukabwiriza abantu 3 ukafashwa. Hari n'igihe njya mbwiriza umuntu umwe twicaranye nkajya numva nanahaguruka nkajya mbumviza agira nuko numva sinzi uko biri kugenda. Ndavuga ngo uyu murimo wacu ni mwiza. Yesu ashimwe. None muri Strasbourg habonye iteraniro ry'abantu bangana nka muri iteraniro rinini cyane. Yesu abamugisha. Haleluya. Reka rero tuganire ku magambo tumaze gusoma mu ijambo ry'Imana. Ubwo ndakenera no kumenya no gukoresha igihe cyanyu nk'uko bikwiriye. Ariko ijambo nshaka kukubwira uyu munsi wa none ndagira ngo uryakire cyane. Uko wavutse kose, waravutse babishaka cyangwa batarishaka, Imana yo mu ijuru yari gufiteho umugambi. Waravutse bagakoma amashyi, bakavuza impundu, bagatumanaho, bagatelefona ngo kanaka yavutse, undi akavuka bakabihisha. Uko wavutse kose babyemera. Aho wavukiye hose, waba waravukiye muri maternité, waba waravukiye mu ishyamba, waba waravukiye mu muferege, uko wavutse kose, uko warageze ku isi, Imana yari gufiteho umugambi. Niryo jambo nshaka ko tuganiraho ku Imana. Uwo yemeye ko avuka wese, n'aho yavukiye hose, n'igihe yavukiyemo, Imana yari imufiteho umugambi. Ndihuse, reka twasomye ijambo ry'Imana ryatubwiye inkuru ya Isaka. Isaka yari mwene Aburahamu. Ntabwo twamuvugaho tutabanje kuvuga ku mateka ya se Aburahamu. Aburahamu yari umuntu wavukiye mu muryango w'abantu batari bazi Imana nyamana. Se wa Aburahamu yitwaga Tera. Yari wa mupagani wasengaga ibigirwamana, ntabwo yasengaga Imana Uwiteka. We nta nubwo yabisengaga gusa, ahubwo yaranabibumbaga, ibindi akabibaza, akabipfukamira, akabisenga, yagira ngo akabijyana ku isoko bakamugurira. Imana zicuruzwa wa. Aho niho Aburahamu yavukiye. Ariko Imana ishobora byose igiye gutoranya umuntu izakoresha umugambi wayo munini cyane, ntabwo yarebye aho Aburahamu yavutse. Ntabwo yarebye ko yavutse muri abo bapagani batayizi. Yapfuye gutoranya kubera umugambi wayo. Y'Imana ikireba aho wavutse, none ntabwo uba uri umukozi wayo. Jewe ikireba aho navutse, ko muri basogokuru harimo abaterekeraga ibigirwamana, ntabwo none mba nitwa umushumba wo kwamamaza ubutumwa bwiza. Ariko Imana ni ishimwe kuko igiye gutoranya, ntireba aho twavutse n'igihe twavutse. Aburahamu rero Imana iramureba, iravuga ngo ubundi Imana kirya gihe Adamu na Eva bacumura bari muri Edeni, Imana niyo yabaye iya mbere gusohora ubuhanuzi buvuga yuko mu rubyaro rw'uriya mugore Eva hazakomokamo uzaba umucunguzi w'abari mu isi. Yaravuze ngo ibwira ya nzoka ngo wanzoka, mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo uzakumena umutwe, nawe uzamukomeretsa agatsinsino. Burya Imana yari iri guhanura yuko Yesu Kristo azavuka, kandi igihe kikagera akabambwa ku musaraba apfira ibyaha by'abari mu isi. Imana rero yamaze imyaka iri kwitegereza mu bantu uwo yazanyuzamo wa mugambi yavuze. Imana igikora recherche, iri kugenda ireba mu bantu, ikavuga ngo muri aba bantu bose mfite umugambi n'icyo nshaka gukora, ndawunyuza muri iyi. Kandi umuntu wese Imana yaremye imugirira umugambi. Umugambi Imana ifiteho ushobora kuba atari uwo ufiteho, ariko iyo ubaye maso nawe ujya umenya yuko utari impfabusa mu b'Imana yaremye. Ntirigombera amashuri, ntirigombera ubutunzi, ntirigombera imiryango wavutsemo, bigombera gusa ko Imana yakugize mu mugambi wayo, yakwemera kuza ku isi.
igihe cyarageze rero Imana isanga umugabo witwa Aburahamu, iramubwira ngo Aburahamu, wa wundi uvuka hehe? Mu bapagani batazi Imana. Iravuga ngo Aburahamu, va mu muryango wawe, uve mu gihugu cyawe, ugende ujya aho nzakwereka. Yewe Imana yarambwiye ngo izankoresha umurimo mu Rwanda no hanze yawo, ariko ubwo sinari gupfa kugenda ngo nirukanye mu gihe hanze y'u Rwanda ntazi aho njya. Ubu nyine byabaye ngombwa ko no kuza ahangaha nabyo mbimenya ko ariyo ibinyemeje kuza. Ndemera ndaza. Naho Aburahamu we wumva uburyo yari afite kwizera gukomeye, Imana ntabwo yigeze imubwira ngo ugenda hano, aramubwiye ngo haguruka, banza uhaguruka ugende. Aburahamu yizera Imana, yizera yuko iyo Mana idashobora kuzamuta muri ya mihanda nk'iyi ya hano umuntu yaheramo akarindagira. Bamwe bashimye, natwe ejo hari akatubayeho twari tugiye kurindagira. Ariko Imana ishobora byose iratugoboka. Aburahamu yagiyeho nta za GPS ziraza, yari afite kwizera, aravuga ati ndagiye, ntabwo nzatakara. Twebwe interineti yabuze gatoya, dutangira kubunza umutima, nkabona ariko ndeba gusa ngo pasi ngo bigenze bite, ko interineti ze ibuze. Gusa turakomeza gute, GPS ubu nyine ntabwo twongera kubona. Nayo nicigike, abandi iby'iwanyu n'ubu bizi. Ndamureba nkabona umugabo yataye ubwenge rwose umutwe we ari kwibaza umushumba w'abandi se ndamwerekeza hino, kandi turi ahantu nta rurimi ntaki. Nanjye nkavuga gusa mu kanya nkamubwira reka dusenge Imana, n'ijwi hari Imana. Turasenga Imana iducira inzira, tugenda nta connection dufite ntaki, ariko tugera aho tugomba kujya. Buriya nyine na Aburahamu uko yagendeye nyine ku kwizera, ngo agenda atazi yajya, ariko yizeye ko Imana itazamuta mu muhanda ahubwo izamugeza a destination. Muri Imana ihamagara ntabwo yita abantu ku muhanda, ntabwo ibata mu mayirani. Nugumana nayo izakugeza ku mugambi mwiza. Aburahamu aragenda, ariko yamuhaye ibintu bimukomeza umutima. Ndashaka kubivuga nihuta. Yamuhaye ibintu birindwi bikomeye cyane. Iramubwira ngo genda, nzakugira ubwoko bukomeye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ngo nzaguha umugisha. Icya gatatu ngo nzogeza izina ryawe. Icya kane ngo uzaba umugisha. Icya gatanu ngo uzagusabira umugisha nzamuha umugisha. Gatandatu ngo uzatinyuka akakuvuma nanjye nzamuvuma. Icya karindwi ngo muri wowe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Aburahamu abitega amatwi arabyumva, amaze kubyumva aravuga ngo nukuri ndagiye. Imana ngo izagira ubwoko bukomeye, ngo izamuha n'umugisha, ngo inyogeze izina, ngo umusitari menyekane. Gusa si umusitari, na n'uyu munsi turajyamuvuga. Ngo uzaba n'umugisha, ngo kandi muri wowe ngo imiryango yose yo mu isi nimwe izaherwa umugisha. Ubu ngubu imigisha dufite yo muri Kristo Yesu ni uko Aburahamu yumviye Imana, mu rubyaro rwe hakaza kuvukamo umucunguzi w'abarinzi. Aburahamu aragenda, ngo ageze aho yari agiye mu gihugu Imana yari imweretse, ngo akigezemo ngo arakireba, aravuga ngo ubu ngubu ntwaye umugambi w'Imana. Imana ivuze yuko muri jyewe hazakomokamo urubyaro, kandi ngo ruzaba urunyamugisha. None ntabwo rero nshobora gutura muri iki gihugu, ndabona kirimo ubutayu. Muri Israeli nagiyeyo, hari n'abandi namwe mwagiyeyo. Igice kinini cyaho ni ubutayu. Kugira ngo babone amazi muri ibyo bihe bya kera bacukuraga mu mari. Aburahamu arareba aravuga ngo nkwiriye gucukura mu mari. Baratangira bagacukura iriba za pluie, ngo ni ugucukura bakajya hasi cyane y'amazi ari, noneho bakajya bayazamura. Aravuga ngo
kugira ngo imikumbi yanjye, amatungo yanjye, abana banjye n'abo bantu benshi bazakomokaho batazicwa n'umwuma mbiriye gucukura amariba. Ngo akagenda yagera hano agacukura iriba, yagera ku wundi musozi hariya bagacukura iriba, bagera hakurya hariya bagacukura iriba, bacukura mu mariba bayakwizagiza hirya no hino. Ngo abashumba be n'imikumbi ye ntabwo bigeze babura amazi. Ariko igihe cyaje kugera Aburahamu arapfa, iminsi ye ayirangije. Ndagira ngo mubwire akantu gakomeye kari aha ngaha. Bavuze ngo uw'Imana yaremye wese yemeye kwabo abatwaye umugambi w'Imana. Ariko umugambi w'Imana uradusumba, uraturuta. Umugambi w'Imana usumba imyaka 100 umuntu ashobora kumara. N'uwagira 150, umugambi Imana igira urayisumba. Imana ibigenza iterere. Iyo utwaye umugambi w'Imana uba umeze nk'ikamyo bapakira amashandizi ikazivana hano yizerekeje ahandi. Iyo bahageze barapakurura ikamyo ikagenda, mashandizi wenda saho zirangirira zikagenda zikazagera n'ahandi n'ahandi n'ahandi. Aburahamu rero yaratwaye umugambi w'Imana, ageze igihe cyo gupfa ntabwo yapfuye ngo n'umugambi w'Imana upfe. Nimpfa umugambi w'Imana uzakomeza. Yaragiye papa wawe yaratwaye umugambi w'Imana, ariko umugambi w'Imana wari muri uracyakomeye. Dore n'ubu ngubu tuwurimo. Iyo uri kuririmba buriya utwaye wa mugambi w'Imana Imana yari yaramushyizeho. Bityo ni uruhererekane. Yesu ashimwe. Ngo Imana ifata wa mugambi wari umurimo ngo irawucomora iwinjiza muri Isaka umuhungu we. Isaka arabimenya, aravuga ngo umugambi Imana yabwiye papa ko azakomokwaho na benshi kandi ko azakomokwaho n'umukiza w'abari mu isi, ubu ni njyewe utwaye uwo mugambi. Akajya agenda nawe yigengesere. Mu ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice 52 umurongo wa 11 haravuga ngo yemwe bahetse muhetse ibintu by'Uwiteka mujye mugenda mwiyesa. Iyo umuntu azi ko afite umugambi w'Imana agenda agerageza kwitunganya. Abantu benshi cyane bajya bandarika umugambi w'Imana bakitwara uko bashaka, ariko iyo umaze kumenya ngo njyewe ngubu ntwaye umugambi w'Imana, ugomba kugenda wubaha Imana kugira ngo buri munsi umugambi w'Imana utawuhungabanye muri wowe. Murabyumvise? Abatwaye umugambi w'Imana muri bo nimugire mutya. Bamwe ntabwo bigeze babyumva ko uwavutse wese burya barawufite. N'aba ngaba barawufite umugambi w'Imana uzagendera muri bo. Niyo mpamvu tugomba kubafasha bagakurira mu nzu y'Imana kugira ngo umugambi w'Imana utagira ikiwuhungabanya. Isaka rero ngo atwaye uwo mugambi w'Imana, igihe cyarageze areba akabona cya gihugu batuyemo, akabaza abashumba ati ariko tuzajya tubona amazi he? Atari ko ugira ikibazo, ati hari amariba iso yari yarafukuje, none mureke tujye kuyashaka. Ngo bakajya bagenda bagasanga ahantu hari iriba. Bibiliya yatubwiye ngo amariba se Aburahamu yari yarafukuye, ngo Abafilisitiya bari abanzi babo, ngo bari barataye n'ibitaka barayasibye kuko batashakaga ko umugambi w'Imana Aburahamu akomeza kuwugendana n'abamukomokaho bazawugendana. Reka abo Bafilisitiya bagereranye n'abadayimoni, ingabo za Satani. Satani ni umwanzi w'abana b'Imana, ajya ashaka gusiba amarira twakanywereyeho kugira ngo dukomeze tugire imbaraga. Noneho Isaka abaza abagaragu ba se, baramubwira bati hariya hari ati muze rero tugiye kongera tubifukure. Batangiye gufukura babona amazi azamutse ati nibyo koko burya hari amazi. Noneho ngo hari abashumba bari ahitwa i Gerari ariko mu bwoko bw'Abafilisitiya. Noneho ngo bababonye baravuga bati niko mwabagabo, ayo mazi muri kuza gufukura n'ayandi? Ati nayacu nyine, si sogokuru Aburahamu se wayafukuye? Bati oya mvuge muvuye aho. Barabirukana. Noneho nabo bihagararaho abagaragu
Isaka aje kureba ati ni biki, ati aya ibi ni byari twari tumaze gufukura kandi amazi yaratangiye kuza, none bari abahungu bari b'Abafilisitiya bari kuvuga ngo nayabo. Isaka arareba ati ngewe si umuntu utwaye umugambi w'Imana nzajya nwera ku mariba y'impaka? Nimubihorere, Imana ubwo yaduhaye igihugu tuzanywa ku yandi mazi. Ngo baragenda bajya hantu bafukura irindi, babashumba barababonye bati ayo mazi, noneho ngo babagabo bihagarara bati niba yari na ngombwa turarwara. Isaka ahingutse asanga intonganya zabaye nyinshi, aravuga ati no, ngewe utwaye umugambi w'Imana ntabwo ushobora kujya mwera ku mariba y'intonganya. Iyo abantu batwaye umugambi w'Imana hari ibyo bagomba kwirinda, hari ibyo bagomba kwibuza, kuko hari ibishobora kubangamira umugambi w'Imana mu bugingo bwabo. Urwango, ishyari, inzika, ubusambanyi, ibinyoma, ubusinzi n'ibindi byose bisa n'ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo ni amariba mabi, ni intonganya, ni ibintu bibi bishobora gutuma umugambi w'Imana wavorta muri wowe. Yesu adufashe. Noneho ngo ntibacogora, baravuga bati reka dukomeze dushake. Ngo baza kugera ahandi hantu, ngo basanga ahandi hari ngo bararifukura. Babagabo barabareba, baravuga ngo iriba rya mbere twarabateye dutongana nabo baratuvirira, irya kabiri turabirukana baremera, iri rya gatatu noneho ntabwo tubizi, dushobora gusanga bagize ubukana bukomeye. Ati nimubihorere. Buriya iyo ushoboye kugira icyo bita perseverance, ugahagara, bijya bigeraho Satani n'abadayimoni nabo bavuga ngo uyu muntu yaramaramaje, ni mugufi, naho najya akubita ikirenge hasi ngo kuri ngo ndapfuye, ngo nyine ngo ari njyewe, ngo Satani bagiye kunyica n'iki byose, azakubonerana, azakwirukansa kuvane no mu mwanya wa ruri. Jya uhagarara ushikame kugira ngo Satani n'ingabo ze bagutinye. Bigeze aho Abafilisitiya noneho baratinya bati nimubavire. Isaka hageze ngo asanga amazi ni menshi cyane ngo ari kududubiza, aravuga ngo noneho Uwiteka dutuje ahagutse. Iri riba irya mbere ngo yari yaryise Sitina, irindi ngo yaryise Eseki, ya mariba y'intonganya, ya mariba y'impaka. Aravuga ngo iri ryo ndibatije izina ryitwa Rehoboti. Bishaka kuba ngo ahagutse, ngo tuzajya tunywera kuri riba rya Rehoboti. Mu yandi magambo, iri riba abasobanura bya Bibiliya barigereranya n'iriba ryitwa Umwuka Wera. Iyo ushaka gutwara umugambi w'Imana, byanze bikunze utaragera ku iriba ryitwa Umwuka Wera ntabwo bishoboka. Ku iriba ry'Umwuka Wera niho hari ibyiza byose dukenera bidushoboza gukomeza gutwara umugambi w'Imana. Abagalatiya 5:22 urahasanga amagambo avuga ngo nyamara imbuto z'Umwuka Wera ni amahoro, ni ibyishimo, ni umunezero, ni ukwirinda, ni ukwihangana, ni ugukiranuka, ni ingeso nziza, ni ukugwa neza. Ngo ibyo ngibyo ngo nta mategeko abihana. Mu yandi magambo, iyo umuntu yageze ku iriba ry'Umwuka Wera, ikimuranga cyane amahoro yuzura mu mutima we, urukundo rukaza mu mutima we, bamushinga mu byashyari na za nzangano bikagenda, kuko yanyweye ku iriba ryagutse. Hari abantu muri iki gihe usanga baranywereye ku mariba ya Eseki y'impaka, banywereye ku mariba y'impaka, ugasanga bagenda bageze mu nyama n'iki byose, banywereye ku mariba y'intonganya. Ariko banywereye ku iriba ry'Umwuka Wera bahorana ibyishimo, kandi bakabiba ibyishimo mu bandi, bahorana umunezero kandi bakawutera mu bandi, bakavuga ati muze turamye Imana yacu kuko Imana ikwiriye gusingizwa. Bagenda birinda kugira ngo umugambi w'Imana batwaye utaza kononekara.
bagenda bakiranuka, barabihangana niyo bageragejwe. Kubera iki? Kuko bazi ko batwaye umugambi w'Imana. Ntabwo ushobora kwihangana utanywereye ku iriba ry'Umwuka Wera. Bitugerageza birahari, ariko kugira ngo dushobore kubitsinda urakeneye kugera ku iriba rya Rehoboti. Niyo mpamvu nshaka kukubwira njya gusoza ijambo rivuga ngo nawe gira umwete usibure amariba yawe. Wowe utwaye umugambi w'Imana, byanze bikunze nawe hari amariba Imana yakugeneye uzakunyweraho kugira ngo uzakunde ubishoboke. None amariba twabonye yuko abadayimoni Satani ajya yasiba. Kwihangana ukabura, ibyishimo bikabura muri wowe, Satani akabisiba. Umunezero ukagenda ukayoyoka ukarangira, kirukanka ukavuga uti ngiye aha n'aha niho nanezerwa, ariko ugasanga umunezero ntawe. Hari abo twaherutse kuganira ndababwira ngo mu isi hose ni imburabuturo. Ubuturo bwiza ni muri Kristo Yesu. Muri Yesu Kristo niho hari imbaraga zitera umuntu kwishima no kunezerwa. Muri Kristo Yesu niho hari umutekano wuzuye. Ntabwo umutekano ubahana ku isi yose, aho Satani abasha gukorera hose abasha kuhabuza amahoro, ariko muri Kristo Yesu hari amahoro yuzuye, hari umutekano wuzuye. Bagira ngo mbwire abantu mwese ngo mushake kubana na Yesu Kristo, kandi mushake kunywera ku iriba ryitwa Umwuka Wera. Niho hari ibyishimo, niho hari amahoro, niho hari imbaraga zidushoboza gukiranuka, niho hari imbaraga zidushoboza kwirinda ikibi n'igisa nacyo, niho hari imbaraga zidushoboza kwihangana mu makuba yose twahura nayo. Yesu nashimwe. Gira umwete wo gusibura amariba yawe. Mutwara umugambi w'Imana, hari amariba meza Imana yaguteguriye ukwiye kujya unyweraho kugira ngo uwo mugambi uzawukore neza. Ariko Satani utabikunda ushobora kugusibira ayo mariba, ukazasanga amariba yose yarasibye. Umunezero ukabura, ibyishimo bikabura, kwihangana bikabura, kwirinda bikabura, ugasanga ibintu byose ufite ikibazo ukavuga uti bimeze bite. Herutse kuganira n'umuntu arambwira ati kuri ndumva mbuze amahoro. Ndamubwira nti genzura mu mutima wawe, nta kintu kigutandukanye n'Imana. Ati umwere rwose, ati nta cyaha na kimwe niyumvamo mu mutima. Ati ariko numva mbuze amahoro, sigaye ndyama sinasinzire nkabura ibitutsi. Ndamubwira nti genzura, wowe ushobora kwibeshya. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo umutima w'umuntu urashukana kuruta ibindi byose bishukana. Hari igihe umutima wawe ugira indwara ukajya ukubeshya ngo nta kibazo ufitanye n'Imana, ariko ngo iyo wegereye Imana ukavuga uti Mwuka Wera rondora umutima wawe, umenye ibiri mu mutima wawe. Umwuka Wera arakumurikira ngo nakiriye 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 nakiriye. Yamaze kukumurikira ukitandukanya nacyo, y'amahoro aragaruka. Narangije. Gira umwete wo gusibura amariba yawe. Gira umwete. Ikibuza amahoro mu rugo rwawe ntabwo ari ikindi kintu. Si uko ari umugabo washatse udasanzwe, si uko ari umugore washatse udasanzwe, ahubwo hari ikibazo, hari icyo Satani ashingiraho. Satani ni umwanzi w'ibyiza, ni umwanzi wacu, ariko Yesu Kristo aradukunda kandi aratubungabunga kuko azi ko dutwaye umugambi mugari cyane. Gira umwete nawe usibura amariba yawe. Nimubike imitwe yanyu tugiye gusenga Imana. Yesu nashimwe. Yesu numva muri iyi minsi uri kumva amariba wanyweragaho akimeze neza, aho ntugiye kwicwa n'umwuma, ukaba wumva mu bugingo bwawe bumagaye rwose, ibyishimo by'agakiza, ibyishimo by'abana b'Imana bitaba muri wowe. Urambura ikiganza, ndashaka kugusengera kugira ngo Imana ikugarurire ibihe byiza byo kwishimira mu Mwuka Wera, kandi Imana iguhe n'imbaraga zo kunesha ibyajyaga bikunesha. Urambura ikiganza cyawe.
dusengera Imana. Murakoze cyane, murakoze mwese abarambuye ibiganza. Munyemerere muhaguruke n'ukuri mu butwari butangwa n'Umwuka Wera. Yesu nabahungisha. Ese mwanyemerera mukaza hano imbere gatoya, ndashaka kubasengera bamurikira Imana kugira ngo Imana ibuzuze imbaraga zayo zo gutsinda ribatsinda. Imana ibuzuze umunezero, Imana ibuzuze ibyishimo, Imana ibuzuze amahoro, ibasiburire amarira kugira ngo mujye mugenda mutwaye umugambi w'Imana mwumva nta kibazigana gitoya. Abapasiteri murahangaha, bavuga ubutumwa, abadiyakoni muhaguruke mumfashe dusengera aba bantu. Ese bijya bishoboka ko mwakwemera gupfukamira Imana? Ko Bibiliya iravuga ngo amavi yose azapfukama, kandi ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza guca bugufi imbere y'Imana. Mana yacu, Imana ikomeye kandi Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu ndagushimiye. Wagize neza cyane kuduhaye iteraniro ryiza uyu munsi, kandi ugize neza kongera kutwibutsa umugambi wawe mwiza cyane, umugambi ufite kubo waremye, umugambi ufite kuri twebwe twese, aba bagabo n'abagore, abasore n'abakobwa bamaze kwirebera mu ndorerwamo y'ijambo ryawe, bamenya neza yuko mwami nubwo bafiteho umugambi mwiza, ariko Satani umwanzi w'ibyiza yagiye abasirira amariba banyweragaho kugira ngo bashobore gukomeza urugendo. Ibyo bibatera kugenda bacika intege, bagenda bananirwa, bagenda bumva Mwami Yesu Kristo bya byishimo by'agakiza bitari muri bo, wa munezero w'Umwuka Wera utari muri bo. Ariko kuko baguhungiyeho, ndakwinginze ngo ubababarire, babarira buri muntu wese icyamusiriye amariba cyose gikurweho, icyatumye iriba ry'ibyishimo n'umunezero risiba ribura muri we, icyo kintu kimubabarire. Ahari bavuze amagambo adakwiriye, ahari bakoze ibikorwa bidakwiriye, ahari barihebye barivovota, ahari bakuburiye icyizere batakaza ibyiringiro, ariko Mana wicaye ku ntebe y'imbabazi bababarira. Ndabingingiye ngo aba bantu babohore, imitima yabo ibohoke, uyuzuza umunezero n'ibyishimo, uyuzuza amahoro uhereye uyu mwanya, batahana ibyo byishimo by'agakiza, batahana ibyo byishimo yuko ari abana bawe kandi yuko bakweguriye ubugingo bwabo. Shima Mana kuba babariye kandi kubagirira neza, habwa icyubahiro kubyemeye mu izina rya Yesu, amen. Munyemerere mbasabe mwese duhaguruke. Ngiye kubasaba duhaguruke, tugiye gufata kandi kanya ko gusenga. Iyo turi mu nzu y'Imana tuba tugize umugisha, iyo turi mu nzu y'Imana tuba twagize privilege idasanzwe yo kugira ngo tuze duhure n'Imana kandi tuyibwire ibyacu. Nyemerera ufatane mu kiganza n'umuntu mwegeranye, umusengere kandi nawe agusengere. Ahari ushobora kuba ufite icyifuzo wowe cyakunaniye, ukavuga uti iki cyifuzo sizongera no kugisengera. Ahari ushobora kuba ufite ikintu cyakuruhije mu mutima, ariko ijambo ry'Imana nizera riravuga ngo mwikorerane imitwaro. Ikorere umutwaro wo mugenzi wawe, si ngombwa ko uwuzi, wowe gusa umusengere uvuga uti Mwami Yesu tabara mugenzi wanjye, tabara mwene data uyu nguyu, ikibazo cye cyose uko kingana cyose ukirebe kandi ukiteho. Dusengerane, twikorerane imitwaro, dusabirane kandi twizere ko mu bumwe bw'abana b'Imana Imana ishobora gutabara, Imana ishobora kuzana igisubizo ku kibazo cyawe cyangwa se cy'undi uwo ari we wese. Dusengerane. Nyagasani Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu dukomeje kugushimira.
aba bantu bari muri iri teraniro baje imbere y'ubwiza bwawe, baje muri iri teraniro, kandi iyo tugeze imbere yawe turaharuhukira, iyo turi imbere yawe tubona ihumure, iyo turi imbere yawe dusubizwamo intege mu bugingo. Kandi waravuze Yesu Kristo ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Uyu mwanya muri iri teraniro hari abantu baruhijwe n'ibyifuzo bitandukanye, hari abaruhijwe n'ibyifuzo by'uburwayi, hari abaruhijwe n'ibyifuzo by'imibereho, hari abaruhijwe n'ibyifuzo byo mu miryango yabo, hari abaruhijwe n'ibyifuzo byo mu kigero bagezemo. Umuntu wese ikibazo afite kimugoye ndamusengeye mu izina rya Yesu, kuko yaje imbere yawe, kandi ngo nta waje imbere yawe utahamara amasa. Ndabasengeye aba bagabo n'abagore, abasore n'abakobwa, ngo buri muntu wese wite ku cyifuzo cye. Duhurije umutima hamwe gusenga no kwinginga Imana ishobora byose. Wowe Mana wavuze ngo mwikorerane imitwaro, kandi wowe wavuze ngo babiri cyangwa batatu ngo nibahurize umutima kugira icyo basaba bazagikora. Duhurije umutima wo kwinginga, dusubize ibyifuzo byacu, subiza ibyifuzo biri muri aba bantu, subiza ibyifuzo biri mu miryango yabo, subiza ibyifuzo. Uri Imana ikora, uri Imana iruhura, uri Imana itetura, uri Imana itabara, uri Imana ishobora byose. Niyo wateturuye Hana, niyo wateturuye Zakariya na Elizabeti, niyo wakoze ibitangaza bigaragara, niyo watabaye abawe ibihe byose. Mana turagutabaye, Mana turaguhamagaye, erekana ineza yawe muri iri teraniro, kandi ubutumwa bwiza tumaze kuganiraho bushoreze ibitangaza n'ibimenyetso. Ari abarwayi bari muri iri teraniro bakire, ari abarwaje bakirize abo barwaje, kandi abari bafite ibyifuzo bitandukanye nk'uko bari kubikwaturira mu mitima yabo, byumve uri mu ijuru ubasubize. Yesu ndagushimiye ko ubikoze, kandi kubikoreye kwihesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen. Iyo mpamvu si nziza, iyo mpamvu ni nziza, iyo mpamvu ni nziza, ni nziza, ni nziza, iyo mpamvu Hallelujah.